nikosha nyoko agakecuru kagakote azabyuka agutekera icyayi waramushatse washatse mukawe none si mama maze ndakuyanye ku mugore wanje yenda ushaka uwawe hasigaye ubuzima bukomeza ukuraga ngo nivirusugura nyine huzo kandi gura nyine huzo Nushinyi nabavuga ati injiranye uhuzu umukutano ngo uhuzu nyiza cyane uzizubaza irirwaho uzizubaza none se akusha uzizuba kwirwa duhingaho turuga dutema uzibega zaheka ico se ni iki kandi ico numubona ari aho ngaho ubwo buzima twe tuzadukora mu office dukora ahantu wakomeye wakoze iki none kurasaba isumukaba wakoze iki iki wakoze uku naka kazi nari mbaye hano aba bana bapfurira ngo baharure hariya none nacyo ngo baharure hariya kweri kutobikora urazi ushatse ndebera ibyasantu bigeze kira nzinjira mu nzu ntugize uri amafaranga mpaye umwana w'umufuriro hangara yatwaye ubu ngutubivuga ngo akuru tutwatwara n'ubuzima bubi ukuga azaguma yizunguruza cyane mukandi kirato gihengame azati ngondore n'ikirato cahengame nda u Rwanda ikirato kije ku mupaka bana bya bintu zanyu sha turinze dusaza dufata inani imigozi tukaza tugahambiza amapataro aho umuntu mara we wambare ibirate vy'u Rwanda Rwanda urahazi sha tujana nibi washanye he nabyo uzojana n'isungugere sha nimbugira ubwenge rekana nibyo byose umvisibizo sakubwira niko nimigane ya Suleiman yavuze abana atazasoma ibitabo abana agira uwo mwanya Suleiman yaravuze ngo mwana wanje uzamva icyo sagutegeka iso ntaza nakwigisha kure kugutegeka none isara gutegetse ngo ushaka ibirato vy'u Rwanda sha je muze ntago turimo kumvika gira umve so agushingire umwamba amakoti kuri izuba amakoti se turakuramo nabaye matoya turashaka nandi twongera mwebwe kumunumva akabiho twebwe ga muri myisi ya umuntu kugamwe mwamuvuka ubunye nayo ikoti ga urikuramo kagenda gutyo se mera bakazana ubwo buzima buragoye kwa imusana ikoti noneho ga nari nguhamagaye usanze nyine twari kutukuvuga ndavuga ngo ngushingire muze papa ariko ikibazo ufite sinzi ko nzakubwira kubera utese ufite ko ndavuga ngushingire ndo gushingirwa rero uri gigo gitoya so ni byanyu zakiraga mwari mutunze mufite inka mugashingira abantu ko mukeneye none unyine byagenze bute tore kwera utese nuko gahunda rwo nkubwiye nuko azayama yigira ariko jana bikigiye nako kushira sibuke ikosha iso ataragushingira areba uko azorenguka agize icyo asize muri mahanga atasoni umuntu ushatse ubuzima bwaro byari zakera gushingira abana ari batoya uri mutosha mfite imyaka 18 uzi ico gihe umuntu ko twari dufite abana natwe hari tujana uzara abakuru bana baravyaye imyaka mugashaka mufite inka se nizo zabavyaye cyangwa nizo zabashaka nyine umuntu aricaye je nzagukwira uzankwera Yararije. kwanza papa nari mfite nk'ibibazo nkaringaye noneho abandi kabaragura amahuzo abizi ko dufite umutotano kandi ninga twinzi ko twitereye gutya umugabo wamugira ikibazo uziko nasubiye inyuma nyine bitameze neza vagiye bazagira akosha ishaka kuzaye ariko numvise wa hoteleza shangazi kuri amafaranga ndebera igirato kandi noneho ntago ari menshi gusa nzogitegesha kive mu Rwanda igirato cyo n'ikibihumbi 300 gusa niyo yacu ako yumvira ijana bikiga agashobo sha azova mu Rwanda ibi si bibazo ntwawe asa amajari kizoca kuri agence ijo se ni ibiki kandi ubwo utese buzakuva mu njyara ariko ukuse ubaye umugore cyangwa se abakobwa nawe ngo uzamba bagasisira ku bantu uzangure buza ngo ibirato none nabyo bigiye kuba ikibazo rega abandi bana barize bageze kuri nta makuru umwana rukandaga ufite yarambwiye ngo yakuriye mu buzima bubi ngo afite ngo imashini ngo nimba ari zimwe zisya nimba ari zimwe nawe nyagishize ku meza ayaguma gukanda waramubonye arakanda 300
ibihumbi 300 ngo nikugura iki ngo kiva mu Rwanda aha nta birato bihari kiri nakibonye kuri ntuze TikTok ibyo ni bige kandi twandikira icyo ni nimba warakibonye ukagitora ni kirato kuri TikTok niho tugira icyo ni igiki nacyo ni ku mutandao n'ahantu babicuruzaho n'ahandi n'ahantu babicuruzaho ngaho ubwenge wari ufite bwo kumenya ibintu byabigenda iyo uje kubugira ukabukoresha ifaranga wowe ushaka amafaranga kuri amwana wari uwa mbere ariko unumvire zanguriranye ku ihuzo nawe nkugurire bashiki bawe umugabo ungana uki kwanza mukecuru ari mukecuru ndi mukuzuka ngasanga icyayi cyonyine umuntu azoza mu cyayi cyonyine ntakuze nta muceri musize mu gitondo cyangwa se ntaguze umukate uko nuko turenga yari umuntu mukundenga warahome wagacwa nja kuzaye niko sha nyoko agakecuru kagakote azajuka agutekera icyayi waramushatse washatse mukawe nasi mama anza ndakuyanye ku mugore wanje genda ushaka wawe ubwo butese ufite urana umugore wanje gaso wawe genda ubimenye genda ushaka wawe hasigaye ubuzima bukomeza ubwo butese ufite uwanyu umwana mwavukiye rimwe mwavukiye uriya aranduta uriya arakuruta ariko sha ariko ngo ntabwiye ngo ufite aho umva kubwira umwana impamvu agira ubwenge azamaze agiye twicaye kugatora abasaza twese akaba afata iwembe akama twogosha kandi azaza kicara ntari akamagategera ibyo baba twagezega mu kizungu ukugutya gusa azagira akabazo akabagize gutya akabifite imashini naje nayigura rebe ayigure igipfu uzobjuka igicuku ngo ugiye kujwegira ngo isuku ndamutse mfuye uwo marira ikinyo kandi rega tubavuge muri practice tuharegeye tuzukira muri ntuze muri practice ibyo ni ibikise ibyo za gorora amajwi umuyajane hari ugura amajwi itafite ico kumarira uzi ko kazatahira umuziki nkavundere ikusha wa mugani ndashobora naje uzotahira uzotahira utazi no kugira ikibazo nawe naco ndimo kwiga turi kwiga kuririmba tuzotahe abasaza ngo dufite abana tubatoreke mu tumari utekereza ko nzasura nkasha gutema niko ubwenge bwabuze bukubwira ni ubuzima bubi kandi uzashukora uzoza kuzimarira iki wewe koje nashaje umugongo waraciye tuzoza dukora mu mabiro dukore mu ma office akomeye uzoyakoramo wiziki dore gica mwana ntazi kubaka ntazi gutwara moto ntazi gutwara imodoka ukuyo zose naramwinginze zobimenye niyo mashini uko naramwinginze mwana waramwegereye yanga kukwigisha mashini azi no gutwara Suzuki none nyine kuko ubwenge agira uzerega nanjye zobimenye none uko tuzotaha nanjye zobimenye none tutaba tuje hanze zova hanze ntazi kubikora uzugira ubwenge banza utekereza bahise ngo ni hanze urumva ni hanze nta kibazo hanze si abandi bari mu kure bagiye usimiruha ibamaze nawo wigeze gutya hagati kari mu ruzi weze mu hagati kari mu ruzi gusa mushaka kumbenga none mukeneye muje nkora iki shite sinaguye gushingira uje mu rwawe hanyuma uzoza urya umenye ubwenge uzoza ubwira umugore wawe ngo gucumbira izo asize uhasha taswe nimbuke na amategeko muno muwanje nta musuzigira utegeka muno genda ushaka umugore wawe uzumupangira coca yakigutekera kuvuga tuzazana amategeko nuko nari mvuze ngo umukaba wanje wagize pane unumvire n'umukaba ako kantu nari nkibagiwe ariko sha umukaba umuntu ngana kawe umuntu wikire n'umukaba umaze ki izo kora zovyukira none si muzee wanje izo kora zovyukira zakubira umukaba korari hako mwagiye mugira ubwenge basha sinakubwira twakubwiye ko twakatuzijemo tuvuye mu murima guhinga biramfasha menya kuririmba tiwage ntubwiye ngo bakwatire hara hepfo ngo basi muhinge uzane tugoriga ngo namakorari sose zakubwiye ngo uteka nagakawa angiye byose kwanza korari gutangira n'akazi n'umugeze kushumwe tunafite kwanza n'igitaramo kizaba kiri mwana baraducira amafaranga tuzatumira abavuga ko tumwavuye kure ayo mafaranga nayo ko turagitegura nyine nazo
nzoga nzokubwiraga ariko she nyuma yo muri uri umuntu w'umusore ntagura ikimuga ugenda Ntabwo nzi gushaka ifaranga isoni umusaza arashaje azi kubure kuganje naromye twavuye iwacu matongo uko turi w'abantu agere gute yanyeretse n'akantu ka telefone agiye gusoma nako guhamagara rebe uko usazoza ndinda mviriya hose ngo muzanire telefone agume yo mungane zangu manyomongane n'utwo mbonye ahangaha kwera ko nje n'utwo mbonye twikubika ikawa utumunyage ariko she igihe nyine nzuka ngenda ntabona umwanya wo kugira cyangwa se nkaza ntinze nijoro ntabona umwanya wo kuvugira kuri telefone ugatinda ijoro yihe ukuganyina no mu gitondo yari kwa usanga ugana na bwa ukoko ufite izara kize imyuga ubwana busa bwambara ubusa mu muhanda ubwo usanga ari wowe wagiye akibije umuntu yabona hino wabonye n'ababana mpamvu zabacanze mwaturutse ruguru mukuza twaturutse ruguru dukuze nawe urebye abantu abapfurere baravuze ngo mukatinde kaya mwatinze niyo mpamvu n'utinda nyine agatindi wabo imico y'abanyamahanga urimo kwigana ziriya nshoreke ziri mu kugenda iri kuri umugiye mu makorari nizo zagutwa nawe korari urabonye n'umwanya wo gushaka ifaranga sha ahubwira ngo mba makorari abiri gusa timubana nizo zabaye amakorari abiri yabaye unubi twiga twagira imwe nayo imwe yo kurepeta nabwo nawe twarepeta kabiri mwiye niposho nijoro kubera ko umwanya twire mu kazi reka nkubwiye urazi impamvu twebwe n'akazi rimwe tuba turepeta korari imwe y'abantu bakuze n'akabiri twayipiti y'abana na gatatu y'abakuru ese mwebwe muzamukura umunsi umwe undi mugasama ka bato kugira ngo muzamuze hari igihe tujya gutoza abana nyine mubatoze kwiga kuririmba impamvu mutaririmbaga ntaho mwanageraga umunaniwe kubigisha imashini kuri ya mwana nta practice mwakora mvuri ya mwana iterambere afite iminsi yose ngo nikorari nkuko muri gikorari iwabo ni abakene azi uriya mwana uraho mutacaza na rese na nyina afite burabwenge ukuraga ngo niherutse kugura nyine hose kandi kugura nyine hose ntushi nyina bavuga ati yinjiranye uzu umukutano ngo uzu nyiza cyane uzahuze yinjiranye niyo uramunguye nawe wanje uzo mwese sinomwishinga doriyaga ubuzima yakuriye ubuzima riri twahuye najo uzizubaza yirirwaho uzizubaza none se akushaka uzizuba twirirwa duhingaho turuga dutema zibega zaheka ico se ni iki kandi ico numubona ari aho ngaho ubwo buzima twe tuza dukora mu office dukora ahantu hakomeye wakoze iki none ko urasabisa umugabo wakoze iki niki wakoze woza ufashanya abandi tuzaguhemba uku naka kazi nari mbaye hano aba bana bapfurira ngo baharure hariya none tuzwa ngo baharure hariya kweri kutobikora urazi ishati dore ndebera ibyasanzwe bigeze kira nzinjira mu nzu ntugize uri amafaranga mpaye umwana w'umufuriro hangara yatwaye ubu ngubu ngutebuzwa ngo akuru tutwatwara ubuzima ubwo ni ubuzima bubi ukuga azaguma yizunguruza atya mukandi kirato gihengame aza ati ngondore n'ikirato cahengame none icyo yari yanguye amavuta yashize none kindi mpamvu nakiraga turahumira kindi mpamvu nari ngiye kugura ahantu uku niwe wari kumvugira kizova mu Rwanda ikirato kije ku mupaka bana bya bintu zanyu sha turinze dusaza tuza dufata inani imigozi tukaza tugahambiza amapataro aho umuntu mara we wambare ibirate vi Rwanda urahazi sha tujana nibi wajanye he navyo uzojana n'isungugere muzenje nkene ikirato gifite kuva mu Rwanda kandi umushoferi twavuganye yuko azokiza amajansi yabo nyine twabirangije uzokishikiriza hano twamaze rero nimbugira ubwenge rekana nibyo byose umvise ibyo sakubye niko n'imigani ya Sulemani yavuze abana atazasoma ibitabo abana agira uwo mwanya Sulemani yaravuze ngo mwana wanje uzamva icyo sagutegeka kandi we kwereka icyo nyuka kwigisha papa nawe mubwiye ngo nampeze ifaranga sohora indirimbo iso ntazana kwigisha kure kugutegeka none isara gutegetse ngo ushaka ibirato vi Rwanda sha je muze ntago turimo kumvika gira umve so agushingire